Nagutumiye usanze nimeye neza, ndi kwirebera match, ndi kwigabanyiriza. Tangira rero neza, ari kwirebera, hari ari kwireba n'akantu fose. Wisakuriza. Hari uri kureba match rusange. Cishwa hanga. Nakubwiye ngo nshaka kuba nimeye, ntabwo nshaka kuvuga. Umva nyumva, sibyo? Mbabarira unyumve, sibyo? Sharo, mbabarira unyumve. Sharo, mbabarira unyumve. Sharo, hari icyo nakoze ku bwawe. Gusohokane n'ibyo. Ibyo ndabyumva, sibyo? Hari ikintu umva se, hari icyo nakoze ku bwawe. Hari ikintu nakoze ku bwawe. Watangiye gusara ninjye turi kumwe. Famille yawe irakumbaza ninjye turi kumwe. Nabwirwa n'iki katare wa kamera? Narayibigusabye. Ntabwo wabita, waje bimbaza, niwe waje bimbaza. Na telefone yanjye mpine. Banzu. Sharo, mpereza telefone yanjye. Banzu ureke. Naho bigezwa. Tongera no kunyifatishwa wowe. Nakubwiye iyo telefone utamena telefone. Nani yo nkuha? Nanjye nakwiyama. Listen. Nyasha kumvikana. Kubaha nawe. Nanjye ntabwo ndi gukina nawe. Tugende mu nyoko na mukuru bawe, sibyo? Nimara kuba kumurikira. Ntabwo ndi. Bantu mu ntabwo wari wakubitwa. Ni ubwa mbere mubonye reaction. Utari mushiki wawe uri kubyumva. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Oye, reka nongera ngo ikaze dukujyanye kuri Manzi na Innocent TV, muri kumwe n'abanyashya u Rwanda rwanya rwakazamura ibyishimo by'Abanyarwanda bagasika mitono saa 7 nibwo saa matara gakeka cyangwa saa 2, ubundi wicare kuri Manzi na Innocent TV wirebere byinshi bitandukanye tuba twaguteguriye. Uyu mwaka dutangiye tutangiranye imbaraga nyinshi cyane, dufite akazi kenshi tugomba gukora mu gihe gito. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Uyu mwaka ntangiranye ijambo ryiza ry'ihumure, ndi kukubwira ngo uriho kubw'impamvu kandi kubaho kwawe ntago ari impanuka. Ibyo uri kubona bikomeye muri uno mwaka cyangwa se ushize byose byabayeho kubw'impamvu, kandi burya nta mvura idahita, Imana izabana nawe mu bintu byawe byose. Murabizi rero ko ndi kumusonga nicariye ishyiga rishyushye. Mwabonye umukecuru ejo bundi waje ambaza umwana we, mu by'ukuri ntago nzi ahantu uwo mwana aherereye, nanjye ubwanjye biba bingoho gutyo. Yarakize nyuma yo gukira yanga kujya mu muryango wabo, nyamara njyewe nari nzi ko yagiye muri famiye ye. Bimbana ibintu bikomeye cyane, bimbana intambara, ni intambara ikomeye ngomba kubamo, ndetse namwe tukayibanamo mukansengera kugira ngo tureke ibintu byagira ute byarushaho kuba byiza cyane. Uyu munsi rero hari umuntu wanosheye Ndyakara arambwira ngo hari ahantu yabonye wa mukobwa aza. Mwabonye ko nyina yamunyishyuje, mu by'ukuri simenye ngo ari hehe. Umuntu rero yambwiye ngo yabonye hari akabari yinjiyemo, aka kabari ngize amahirwe ndahageze. Kuhagera ni kimwe no kubona uwo mukobwa nacyo ni ikindi. Yambwiye ngo binjiye ari babiri ari kumwe n'umusore. Yahise ampamagara kubera ko yari yabonye uburyo nyina w'uriya mwana yari ari kumunyishyuza ni ahangaha, ariko nubwo ari ahangaha sinzi ahantu ndi bumushakire mu by'ukuri, sibyo? Ariko ahantu sare y'aka kabari ndahazi, si ubwa mbere mpaje. Njyewe rero naje ndavuga ati uko byagenda kose ngomba kugira ute, ngomba gushaka ukuntu uwo mwana mubona byanga bikunda byakanga byakunda. Papa bimeze biti? Ahantu se abantu bakunda kwiyakirira ni hehe baba banywa ka atari hano muri verande cyangwa hano muri peruze, ni hehe ahandi bantu bakunda babanze unyu umbwire gake. Nta mwana w'umukobwa wigeze winjira mwahangaha wenda kubamo muremure ukuntu w'igikara ufite inyinya yahanyuze? Yigeze agera ahangaha? Yigeze kuhanyura hano, ahubwo tumushakishiriza hano haruguru. Arimo hano, ndamubonye. Cameraman we tujyane neza cyane tube turi kumwe. Papa merci, ndamubonye, reka ngiye ninjire ndeke kumubona. Umva se none se Mana Nyagasani ndabigenza. Cameraman ngwino tube turi kumwe ahangaha. Dore ndamubonye, kubw'amahirwe nsanze yicaye wenyine. Bimeze bite Shero? Oya mbere yaho nturuke. Umva se nyine uzaza uzira bimere neza. Umva se nyine. Sohoka. Sharon nyumva, sibyo? Sharon nyumva. Hano nshaka kwigabanyiriza stress zanjye zo mu mutwe. Izi nzoga zose unyweye. Umva Sharon. Oya ntabwo nshaka kuvuga. Nyumva, sibyo? Umva nyumva. Sibyo? Mbabarira unyumve, sibyo? Sharo, mbabarira unyumve. Sharo, mbabarira unyumve. Mbabarira. Sharo, hari icyo ntakoze ku bwawe. Mbabarira. Ntabwo Ngeze hari ikintu na kimwe ntakoze ku bwawe. Ndakwinginze. Nyine umva, nyine nkubwire. Gusohokane n'ibyo. Ibyo ndabyumva, sibyo? Hari ikintu umva se, hari icyo ntakoze ku bwawe. Hari ikintu ntakoze ku bwawe. Hari ikintu ntakoze ku bwawe. Ndashaka kwigabanyiriza. Stress zawe urazigabanya. Ndakumenaho inzoga. Sharo, ntago naje hano guterana n'amagambo, sibyo? Ntago umva se, ntago naje guterana n'amagambo hano. Fasha njyane muri famille. Oya umva se, umva nyumva. Kunsora uransora pe. Kunsora uransora. Umva sibyo Sharo, umva se. We tambuka umva se. Umva nyine umva nkubwire. Njye wanyu bari kukumbaza iminsi yose, sibyo? Ngenda oya uri kunsora sinjye. Neza. Nimba warambuje icyo nicyo kimwe. Njyewe ndumva nshaka kuruhura mu mutwe. Ushaka kuruhura mu mutwe utabi wanyu. Mani, uraruhura mu mutwe uteza abantu ibibazo. Ndumva nshaka. Oya nyine uraruhura abantu mu mutwe uteza abantu ibibazo. Umva se oya njye mbwira ukuntu wowe ushaka kuruhura mu mutwe hawe ariko uteza abantu iki ibibazo, sibyo? Narakufashe ndakuvuza warasaze waratawe umutwe, sibyo? Sinakuvuje ubu ngubu izi ntambara ndi kurwana na famille yawe. Itonde ibyo kumbwira ngo ngende nta ndi bujye itonde se nkubwire, umva nkubwire, sibyo? Uranyiyama ndabyumva, sibyo? Uranyiyama ndabyumva, sibyo? Umva nkubwire, sibyo? Uranyiyama ndabyumva, ariko nanjye tekereza ku buryo famille yawe iri kumfata. Urumva famille yawe uburyo iri kumfata urabyumva? Mama mahoro, uburyo famille yawe bari kukumbaza umunsi ku munsi, sibyo? Mama wawe ari gutezamo, mukuru wawe agatezamo, papa wawe agatezamo, iki n'iki. Reba nk'inzoga, reba umuntu w'umukobwa wicara inzoga. Iyo nzinywe nshaka kuruhura mu mutwe. Iyo nzinyweye phone nazikuyeho nshaka kuruhura rero mu mutwe. Urumva? Na umva kuba umva sitone uranjyana he? Genda ndumushaka kuba nakubonye. Mama reka kuba reka nkwereke none nkurahirire aka kajya ntabwo nshobora kugusiga aha ngaha. Aka ngaka kajya ntabwo nshobora kugusiga aha ngaha. Ibyo haguruka Sharo tugende. Sharo haguruka tugende. Reka ngewe nshaka kuba Sharo ni haguruka tugende. Nge nakubonye bandangiye ngo urimo hano uzubwa intambara ndi kurwana ni wanyu ngewe urayizi. Urayizi. Ibyo birakureba. Ngende haguruka tugende. Nta hantu nshaka kujya. Nshaka kuba ndi njyenyine. Rero inzoga zanjye umbujije kuzinywa urazishyura. Urazishyura. Oya itonde ibyo ngibyo by'inzoga ntago ari byo bintu. Mbabarira rero. Tuza mu mutwe. Ariko burasha wari wambona narakaye. Wari wambona narakaye njyewe. Nakubwiye ati nimba waramvuje nta kindi ndi kugusaba. Hari ikindi ndi kugusaba? Nakoze ubugoryi none muri. Wakoze ubugoryi. Nakoze ubugoryi. Ubugoryi bubi. Tugende. Nakubwiye kundya mu mutwe. Sharo haguruka tugende. Umva kuri kundya mu mutwe. Sharo haguruka tugende. Sharo haguruka tugende. Rimwe. Haguruka tugende kabiri. Wakwijyana. Cameraman mfashe no microphone nkwereke. Mbabarira ijyana. Bari bagukuta inzoga ngo cyo twagakuta. Je na hantu cyo urebye ko ndi cyiswa ndeka nyine wese cyiswanga uri ibintu byo gukomeza umuntu afata mu kibuno kugira ngo bakite cyiswanga ntabwo ni dusere. Itonde nkubwire, sibyo? Ikintu ugomba kumenya mu mutwe wawe, sibyo? Ikintu ugomba kumenya mu mutwe wawe, nyoka ari kukumbaza mukuru wawe akakumbaza indaga ku none nakora ngera kure ni dusere. Ntabwo ndi bugufate mu kibuno kugira ngo cyiswa niki genda cyiswanga njyewe cyikobwa kandi ubwo cyiswanga vuba tugende. Ndavuga ngo ca. Ntabwo ngenda. Sharo cyanga. Ntabwo ngenda. Njyewe ntabwo ngenda. Mwabantu mwe mumbabarire ko sinsanzwe nukana. Ariko ibi ngibi ndi kubikoreshwa n'agahinda mfite. Nimba nyina w'umwana ari kumumbaza, nyirakuru akamumbaza, sekuru akamumbaza, na mukuru we akamumbaza. Sibyo? Ntabwo namubona ngo mureke. We ntabwo urundi. Tugende mbanze nkumurikire nyoko. None ubu ntabwo nyiri kukwinginga. Wamuhamagaje ngaze kuri kamera nabigusabye. Itonde, tugende nkumurikire nyoko nurangiza wowe. Na stress. Na stress. Ntabwo ndi gukina nawe. Nanjye ntabwo ndi gukina. Ntabwo ndi gukina nawe. Tugende nkumurikire nyoko na mukuru bawe, sibyo? Nimara kuba kumurikira. Nushaka uwo mungano uje kuba nushaka uje kuba mu kuzimu. Ntabwo ngenda. Mbona ikigoryi kiratesha sinkisinzira sinkiryama hejuru yawe wakigoryi. Cyishwa no tugende. Ntabwo bindeba. Sharo ni ku izina ry'Imana. Aka kajya. Nimusiga ahangaha. Nanjye nakubwiye ngo ntago ngenda, nshaka kuba nimere neza. Nyakehe kamere neza. Cishwa tugende. Nakugura ikundya mu mutwe wawe niduserere. Sarocha. Niduserere. Ndakwiyamye. Nikize sana wari wakubitwa n'umugabo utari so. Wari wakubitwa n'umugabo. Ariko nanjye nago wari wakubitwa n'umugabo. N'ubwa mbere mubonye reaction. Utari mushiki wawe uri kubyumva. N'ubwa mbere mubonye reaction zanjye sibyo? N'ubwa mbere mubonye reaction zanjye. Ndakwiyamye wowe. Ibyo ndi bukorera aha ngaha mumba. Nimba warawe. Usikunja gukubita ukazunguruka ikubita hano hasi. N'ubwa mbere mubonye reaction zanjye sibyo? Ariko hari ikintu cyangwa tugende iwanjye. Tugende nkwereke abakuru bawe, nkwereke nyoko, sosokuru na bene wanyu. Nurangiza nushaka utumuke. Nakubwiye ngo wandeka nkajya kwinywera ibyanjye. Cyangwa tugende. Ubundi Suza nagutumiye. Usanze nimeye neza ndi kwirebera make, ndi kwigabanyiriza. Ntangerere neza ari kwirebera. Hari kwireba n'ikanyoko. Wisakuriza. Hari kureba make n'ikanyoko. Cishwa hanga. Nakubwiye ngo nshaka kuba nimereye neza ntabwo. Hari uri kureba make n'ikanyoko. Nakubwiye nshaka kuba nimereye neza. Mbabarira. Njye wowe ntambara gucanga. Ntabwo nshaka kugenda. Ndekura. Urandeka njyewe. Ntabwo ngenda. Ntabwo ngenda. Tugende. Rimwe tugende. Njyewe ndekura. Ntabwo. Ako ubundi wowe barakunze. Cyangwa niwe wandoze. Warandoze wowe. Nyuma umuvurije urumva narakuze. Ndekura ndekubwira. Njyewe warandoze kugira ngo unjyane gutya. Njye sindi ihene. Ntabwo ndi ihene ngomba kwicura. Wambonye njye ndi ihene no. Ndeka. Njyewe uranyura gutya. Ntabwo unyura gutya. Ntabwo unyura gutya njye ntabwo ndi ihene. Aho ugenda gucura ni ihene. Nushaka uba uri inkoko cyangwa nakubwiye ngo ntabwo ushobora kujya. Winesha umutwe shawe. Winesha umutwe mbabarira ndakwinginze. Ibibazo mfite birahagije. Nanjye nakubwiye ngo nakubwiye ntabwo ushobora kujya mu rugo. None kuki utajya kwa nyoko? Hano wirirwa uzerera muri ino mihanda n'iki kizimuhabona. Nakubwiye ngo nawe uri umwana wagenda bakakwakira. Njye se ndi wowe. None sasa itonde umbwire. Nagoshaka. Reka nkunde ibyo bikoboko byanditswe amatwi agira bene wawe. Reka mpamagare nyoko umubwire ko udashyira gusubira iwanyu. Tongera no kunyifatishwa wowe. Nakubwiye iyo telefone utamena telefone. Wowe nani yo nkuha? N'umusaza atinya nyina. N'umusaza atinya nyina. Beza telefone yanjye. Usanze muri sale ndi ngenyine. Ndi gusanzemo. Hari undi ubonye turi kumwe. Nta wundi mbabonanye ariko ngo mwinjemo muri babiri. Hari undi ubonye. Kudashatse hose ngo urebe. Nanjye nakwiyama. Listen. Nyasha kumvikane. Twubahane. Twumvikane. Twubahana njye nta nubwo nakubaha. Icyo ni icya mbere. Wowe wanyubahutse nakubahuka. Uri kubyumva? None se njye kuki utari watangiye gusara ninjye turi kumwe. Famille yawe irakumbaza ninjye turi kumwe. Nabwirwa n'iki katare wanduze? Ngo mpa telefone yanjye narakurose. Nayo nkuhaye. Mpa telefone yanjye narakurose. Iki gikobwa ndagikubita. Mpa telefone yanjye. Wowe umbujije inzoga narimo ninywera. Ahubwo wowe wambabarira. Itonde nkubwire. Banze reka nkubwire. Wambabarira ukajyana n'ibikameramani byawe ukamva mu maso. Itonde nkubwire. Aba babyeyi uri kumbwira. Nakubwiye ngo nawe uri umwana. Icyo si icya mbere. Nawe wakumva ukagenda ukaba ujya kuzana mama wanjye kuri kamera. Narayo bigusabye. Ntabwo wabita waje wabimbaza. Niwe waje abimbaza. Ma telefone yanjye mpine. Mwana. Banzu. Cyaro mpereza telefone yanjye. Banzu ureke. Nani yo naguha. Cyaro utaza ko nakubwiye nayo naguha. Itonde sibyo? Reba imihanda namanutse. Reba ibishanga namanutse ngenza kugushaka. Ibyo nago bindeba. Reba wabibonye reba uburyo. Nago bindeba. For you mwana. Uziko wamfashe nk'ikigoryi ariko mu mutwe wanjye. Nakubwiye. Ibi byose nabiko uri mushiki wanjye. Nari ahantu njenye. Uri mushiki wanjye ari kwirukanka. Nago nawe mushiki wa uruntu ruteye gutyo urunyamakuru ruteye gutyo. Okay sa umfata uko ushaka. Never. Umva fata uko ushaka. Sibyo mfata uko ushaka. Ngoma aga telefone kanjye nitahe. Aga telefone. Ziranzoga nankwe nazishyuye. Maga telefone kanjye. Iyi telefone wasanga ariyo yishyura inzoga. Mereza telefone yanjye. Iyi telefone wasanga ariyo yishyura inzoga. Kamera makuru telefone. Unkuye mu kabari. Urumva? Unkuye mu kabari. Ndikubazwa nande? Ziranzoga nankwe ninjye nzishyura. Ndikubazwa nande? Mereza telefone yanjye nijye. Iyi phone niyo yishyura inzoga. Mereza telefone yanjye mwana. Mani ndi seriye. Mereza telefone yanjye nkamanye nk'ubugoryi. Unkuye mu kabari. Zamukanga nguni. Ntago ngenda natishyura inzoga z'abandi nawe. None se niyo ngiye kuzikwishyurira? Hari inzoga nanyweye? Kuva waba mu buzima bwanjye wari wabona inzoga. Ngiye kwishyura inzoga nanyweye. Mpereza telefone. Winjegeza. Rimwe kabiri meza telefone yanjye. Wanguriye. Meza telefone yanjye. Wanguriye wowe. Ntago wanguriye. Ntago wanguriye. Mureke noneho ugende womonga nzagwiriguye. Meza telefone yanjye. Winyifatishwa nyine. Winyifatishwa. Itonde utamena ya telefone itonde nyikuremo neza. Nayo muha. Itonde. Meza telefone yanjye mureke womonga. Ubu kuba nafashe video ibi byose uri kubimfata. Uri kubimbwira ngo rekura telefone yanjye. Rekura telefone. Banza witonde ubwire. Nyasa. Rekura telefone nyine. Ndera kwishyura inzoga nakujya. Banza reke nkubwire nyine. Icyo iki. Icyambere cyo uranungoye. Kuva nakira nakagira uti. Wigeze umbwira ngo Sharon ngibiki. Uzaho kuguhamagara ngukuye he? Telefone yawe niwe wayikura. Nagiye kwa mukuru wawe ndakubura. Urumva? Neza telefone yanjye nigendere maso zago. Telefone nayishyira inzoga nanyweye. Nk'iki. Neza ureba umaze uburyo umaze kumenya telefone. Mwabantu ngiye gukora agashya nyuma y'ibi ngibi. Kuro kamera ubwo ngubwo mu nsengere sinzi aho nzajya. Kuro kamera.